Makita Magic. Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza. Kayoni. Ukurikira Chita Magic TV, nitwa Julius Chita ngo ayikaze muri iki kiganiro. Murakoze. Introduction iranandiye, tugiye kwakira Cenderi ndetse na Komi. Bombi bari muri filime yitwa Makuta. Ameze neza ngayo. Meze neza cyane rwose, namwe nezere ko mumeze neza. Yewe ni neza cyane kukurusha, ariko ukuntu wambaye kabisa harya mu giswere babyita nguki Cende. Ibiki? Amevala bien. Amevala bien kabisa. Nawe uba wabibonye se. Narwikeko. Ko nkubije cyangwa se Komisiyoneri cyangwa se Komi muri filime yitwa Makuta. Ibwira abantu uri kutureba none ahanga isitiri wambaye yitwa gute mbere ko tugera ku. Uriwe era uvuze ntago ubu yibona wowe ashaka kuyivugira kubera ko irihari nyene urabona ko nyene haba harimo umwihariko wa Kinyarwanda none nkakubitaona n'ikizungu kugakote kari smoro nyene kanyegere urumva impamvu mba nakubiseho urunigi nuko nyene n'ibintu bya gakondo byose mbikora ibwira abantu kandi useruke nkuko usanzwe useruka ubundi ndi rusatira ni nkubita urwa gitinywa dore ko nikubise mu gikana nk'agakambwe karikanga inti nkumura nyagakambwe n'imirindi yakabasore nyamuca mu gitaramo gitondo gitangaje bakaba ngiye ubwanjye ku mazina yanjye nitwa nkubije Isaac alias Ngayonga iyo turi mu gitaramo nyene n'ubundi amazina nayo ariko muri filime Makuta nitwa Komi Komisiyoneri Na ugari wengine alikumwe na Olivia. Olivia, umeze neza? Umeze neza. Komisiyoneri nawe we yagusekeje. Ntabwo njya mpishamenye iyo turi kumwe rwose. We na Makuta, samusure wagira ngo baravukana. Hanyuma njye nguhamagaye Olivia ariko muri filime bakoze nka Cenderi muri Makuta. Ibwira abantu mu mazina yawe n'izindi details z'ingenzi. Amazina niswe n'ababyeyi nitwa Mutoni Olive. Ndo umubyeyi ndubatse nkaba n'umukinnyi wa filime abantu benshi banze ku izina rya Cenderi kuko niryo filime niryo zina nkoresha nyine ndi gukina filime niyo film name nibyo no niryo zina nkoresha ndi gukina filime muri filime yitwa Makuta ni naryo zina abantu banziho cyane Cenderi hari n'irindi ukinisha muri Gashuge ya muri Gashuge nkina nitwa Diane mu yindi kurikiyeho nitwa Mutoni nizo gusa ni ubutoni Olive ndetse na nkubije kutari tubwiye narivuze nkubije Isaac narivuze kare cyane ubundi mbere narahamirizaga guhamiriza mbonye ko nyine za bukuru zitangiye kugenda zimfata mu gace gace meta nataka kuririmba ubwo nyine nkajya mbaterera bakabyina nanjye nk'umuntu uri nararibonye narabyinnye kera kujya nanjye mbabone bambyinira byibura bari imbere yanjye ngezaho rero nkajya njya no muri gakondo ariko buriya Komi ubundi uravuze ngo izabukuru ubundi buri ufite imyaka ingahe ugira ngo singiye nayisunitse da 37 kabisa ntabwo ari mike iyo barenze 3-5 uba washaje Olivia uyu Cenderi ni umumama arubatse nawe niko bimeze ndubatse nanjye umwe n'abana bangahe kuki uhize utekereza umwe se bashobora no kuba ntaze ntubaze Cenderi uko uzi Komi arengeje umwe tubwire kiro mikoro tubwire arengeje umwe afite umwe mu rugo akagira na benshi muri filime none zirumva utarubanyaze abana bo ni batatu uyu muntu witwa Cenderi muhuriye muri filime Makuta ni gute wamubwira abantu imico ye ukurikije ukuntu umaze kumumenya kuko mumaranye imyaka amezi arenga 5 muri sinema niba mwaramenyanye imbere urambwira ni gute wamubwira abantu ubundi mu buzima busanzwe nyine uyu mufata nka nyine mufata nka mushiki wanje kandi nawe arabizi no mu buzima busanzwe turakundana mbese
bitaremereye ntubiseke nago ari bindi bindi tumeze nyine nk'abavandimwe eh ni umuntu tagira umutima mubi no muri sinema ashobora kuza konje ariko kubera ya gahunda agiyemo nimba niyo yaba afite ikindi kibazo ku buryo udashobora kubimenya pe uyu rwose niko muniko mubona njewe kereka yenda we hari ibindi ajya aba yabitse ndakaza kubibikura yageze nko mu rugo ngayunga ntabwo ari kubeshya oya nagabeshya komi wo muzute akurikije ukuntu ubundi ngiye niyo ngiye gukina sinsanga hari rwose mba numva byambabashe ndamukunda ku buryo uburyo mukundamo ariko ntago buza kuba bwa buri mukunda yes yeah no kuvuga ngo ndamukunda cyane niyo duhuriye nko kuri senewe ndabatwandikiye gukina turi babiri biranshimisha cyane nkunda ukuntu antera courage ni ukuvuga ngo aho twakinnye script yacu ibiryoshye twatwayifashe vuba vuba biranshimisha sinzi ukuntu afata afata vuba biranshimisha antera courage bikanshimisha mbese ni ukuvuga ngo iyo ndi buhure nawe turi bukine ndishima cyane Rikari manu batwa agume imbere ya kamera. Kuri we nk'izuba ahubwo riri kuva wabona nk'ameze nk'aho hari akayaga. Izuba. Eh. Ndakiri kikubangamira. Yaba hari umuyaga yaba hari izuba. Twe nta kibazo twizeye ko turi bukine kandi bikagenda neza. Ejo nabonye scene simbikangwa ahinguka umwe hejuru undi hasa rya ari umupango wa komisiyone cyangwa ni Cenderi. Eh? Ubundi yewe yewe ubundi urebye nyine ni bya bindi byo kwihara ubundi bari banyishe umupango wari uwawe kugira ngo ugaragaze ko Cenderi oya nyine ni byangwirire mpita mpangira aho ngaho mpita nshyiramo kata yo kuzamura akarisani kugira ngo nereke umugabo we ko hari ibindi kandi uyu yaranyishyuzaga yarangwiriye ahubwo antera n'umunigo wa hatari uriya yaranyishyuzaga ari kunyaka amafaranga ye yampaye kuko gahunda yari yambwiye ntazikoze noneho mbonye ko nyine umugabo ahahingutse ngize n'amahirwe amunkijije kugira ngo bitaza kugira izindi ngaru n'umugabo yenda akanyishyura nawe nange nerekana kata yuko hari indi mapu twari turimo nyine Cenderi nawe bivugeho byari bimeze bite muri gukinira ya sene Jewe naje mwishyuza yarandimo amafaranga yandi ya mafaranga menshi atangiye kunzanira stories zitandukanye nibyo nari mubaje mitamu niga mitamu kubita rugondo ihene bamukubisa hasi mbaramunize oh itumwicara hejuru tamwicara hejuru nambaye n'igitenge nambaye n'igitenge ariko yari harimo nakora hanyuma nyine umugabo wanjye simbikangwa nawe baraje amunkura hejuru ahubwo burage sinzi n'igihe yazamuriye risane sinzi n'igihe yimanuriye biriya bintu byanjye na risane byo byarantunguye rwose sinamenye igihe byabereye nagiye kubona mbona arimo arazamura risane nkaho hari ikintu cyari kirimo kuba ubundi ati uri kunsambanyiriza umugore komisiyone ubundi umugore nawe bikomeza kuba ibibazo nibyo mwari mwakinnye uriya munsi nk'abantu bayirebye abo mwaganiriye wonye barakire gutiriya sene ngiye ku giti cyanjye kuniga umuntu muri hejuru abanje mukubita jido ifatika kabisa abo tuzanye abasirikare bahise bambwira ati twakwifuriza kuba ingabo y'igihugu nuko bitashoboka abasivile nabo barambwira ati rwose Cenderi uzi kurwana uriya mutego ntubaho no mu rwego rwo hejuru uriya munigo nawe rwose ntago ari umusivile ejo nuri kwirukankana nzajye abonye umuntu watanze komenti ngo ntago mwari muri kuva hasi ngo ntago twavagaho turi narabibonye ariko twarahavaga buriya nibyo ngibyo ni muri Makuta ariko Olivier arakonje cyane sinzi komisiyoni ishobora kuba bigizemo uruhare kuko nabonye umwazanye aha ntago akonje akonje ni ukuri ntubwe imvura yaguye nabikubwiye nyine ari kugenda agarura ubushyuhe nyine nabona ko njyewe impamvu ubona nshyushye nyine nashyizeho agakote kugira ngo nirinde kuza hano ndi gutitira ndi umuntu w'umugabo hanyuma by'umwihariko mwembi muri guhurira muri filime hari amasene mugenda muhuriramo hari na character mufite komisiyoneri ni umuntu muri Makuta ni gutse wamubwira abantu komisiyoneri wo muri Makuta ubundi komisiyoneri wo muri Makuta njyewe intego yanjye mfite ni yuko bari abagore bose ngomba kubazenguruka kandi nkabarya n'amafaranga n'abagabo babo ntabasize abagabo ubu ni ukubakuraho amafaranga
urumva najya mbateranya n'abagore kugira ngo babagore babampigikire nyine bagende bazenguruka nanjye nzenguruka eh niwe komisiyoneri ubu n'ukuvuga ngo ngomba gukomisiyona abagore n'abagabo bose kandi mbakuraho akantu utampaye amafaranga icyo kunywa kinyemerera utanyemereye icyo kumutwara umugore ukikwemereye Iye nyine ngisangira n'umugore batabizi. Eh gutyo. Ejo ndi gihozo yarakubajije ni muri Makuta yatambutse kuwa mbere. Ariko bura komisiyoneri kankubaza. Ubundi koko uri kubishobora. Eh. Nyine. Uri kumwigisha ngo kubyina. Nyine. Uburyo nyine ushaka ko mubyina. Hariya. Hari ubundi ngiye narindi guprofita. Namuririmbe bagore beza. Nara ryoherwa arambwa ngo akubundi nanje nti ntuzi kubyina ari kubundi ko mba ndirimba ntiwizihirwe ngo ushyiremo nibitego eh ariko nagira ngo mu profite mukabakabe ntebe ko byihura yazagira ububyutse cende uri gutekereza iki cende oya ntacyo nari ndi gutega amatwi uririmbye gihozo agore beza kare gace gatoya karirimbira na cende kabagore beza Iye bagore beza nawe ese bagore be iye iye bagore be iye ayiye iye bagore beza nawe ese bagore be se sako so ashakaga urakoze komi hanyuma cende ni ese ni wahuriye mo na komi yakuryoheye muzo mwakinanye kuba mwagera muri Makuta mwembi ni iriya scene ya ngira ngo iri muri episode ya 35 hanyuma nanone ni yindi yo scene yo muri episode ya 35 byari bimeze bite muri 35 naho yambwiye ati noneho nsize umugabo wawe ahagararanye ni habara niba ugira ngo ndakubeshya genda ahanaha urahabasanga koko naragenda habasanga hari icyo gera ari kumwe na nzaje eh mugabo wanjye ari kumwe na nzaje ngiye nsanga mugabo wanjye amaze kumuha 100,000 abimuhereje mu ntoki reka tarayabika ni ya sene wahisi yafata eh nahise nyamucapura eh noneho ndamureba ndeba mugabo wanjye ntewe bisigaye turabivuganira mu rugo ako kanya nahise nsanga komi aho namusize nahise mamusanga mutamuhamo nyine oya namuhaye 20,000 ngo anywe agacupa 20 yehose namaye 20 yo kumwicupa nyine n'umuntu wari umurangi kandi ubundi komi yarandi mideni ntago nagomba kuba muhaye andi mafaranga ariko kugwa igikorwa rankora ako kanya mfashe umugabo wanjye nagomba kongera nkamugurira agacupa indi scene yakuryoheye ni iyi ni iriya namunize ugatumujya hejuru nkamujya hejuru namukubita umutego niyo yandyoheye cyane nizo zakuryoheye ariko twereka kuri Cenderi wo muri filime Cenderi wo muri filime akina ari umugore ubona ko ahora ashidikanya ku mugabo we ubona ko ari wa mugore uhora mu mabwire y'abagore bagenzi be uhora mu bintu bidafututse abagore nka bariya muri ubu buzima kubera ko n'ubundi mukina ibintu bishoboka muri filime mukina bwa buzima tubamo bwa buri munsi Nicyo wabivuga umugore uba mu rushako ariko adafatwa hamwe uyu munsi yagiye kumva uri yavuyeyo yumvise ibi nicyo wabivuga icyo nabivugaho niba warashatse ufite umugabo wawe mukundanye ntago ari byiza kugendera ku mabwire kuko amabwire arasenya iki rero nabagiraho inama abadamu bagenzi banjye no kutazajya bumva amabwire ntago yubaka ahubwo amabwire arasenya Cenderi wo muri sinema na Cenderi mu buzima busanzwe batandukaniye muri sinema nkena mfite abagabo benshi ngira umwe mu buzima busanzwe muri sinema nanone nkunda gukina amahane mfite amahane menshi ariko ntago mu buzima butari ubwa sinema ngira amahane oya ntago ngira amahane kwisureba komi Ese nibuka ko dukunda guserera. Yasohotse ejo irimo igiswa iri kidasanzwe cya kakuze. Undi kakuze yari gukatira komisiyoneri ngemba nishinya cyane kuko turaryoherwa cyane. Hari umuntu muri comments na narayinsomye wavuze ko ngo komisiyoneri agaragara nk'umunyamafuti. Nawe niko bibona. Iyo yizihiwe.
Ntabwo nzi umunyamafuti ni umuntu ukosa umuntu agaragara akabona ko nyine ari umuntu ugira utuntu tw'udufuti ariko yitonze ukuntu umubona ariko nanjye niko mubona mbona ashobora kuba ari manyanga kuko Komisiyoneri usanga utuntu twose abadufite honosi utuntu twose abatuzi byarabucanze ntiwumva se ngo abona nawe ngo ngaragara nk'umunyamanyanga ariko pe no ntago ariko bimeze ariko ngiye mpera ukusenga kandi witonda biri ubu noneho guma mu rugo yaraje ntakwirirwa umuntu atawanyika ngo uri guhiga ibiraka ngo uri kugira gute aha amasengesho utayakoze se ngo Imana igufashe iturwanyirize n'iki cyoreze rega aha ariko ndisabusure mu fani amusure se amusure buriya yabaye perezida wanjye kuva kera mu itorero uburiza ryabaga igikondo kuba hari imico mwiba ko nabarasenga cyane cende si byo nawe ni hatari mu masengesho gukinana mu basare urumva tuziranye ahantu henshi tuza no gukora korali yagendaga iririmba mu rusengero ariko tudafite urusengero twicayemo rumwe ahubwo twebwe twasabaga nk'urusengero runaka kugira tuze tuharirembe dukoreye icyo gikorwa nyine Imana iduha umugisha itorero ryacu rizamuke nawe urumva ko ni mukuru wanjye rya torero Rwanda Victory Mission Church ntabwo ariho oya mu basare abasare nibo bashibutsemo ba kanyombya ba nzovu ba nyirambogo ba nyirankende n'abandi wowe wakinnyemo muri zirara zishya cyangwa ni hari indi twakinnye nanone yo kwa Tito Rutaremara yarakira umuvunyi mukuru twakinnye tuzenguruka yo kurwanya ruswa n'akarengane nizo kuri stage ariko yo yariyo kuri stage kuko nakinnyemo nitwa kinyata abazina ntaba yoroshye muri haranira kubaho ntabwo wakinnyemo oya ahubwo nakinnye nanone makantu gato ya muri yaye ndi ya mbere yari yarabanje ya nta umenya aho bwirageze yes iyi ni ke sociale yego urumva ko mba ntiziye ngayonga n'umunyempano utangaje cyane kandi yabihereye kera niyo mpamvu ari kuvuga ngo yegeye izabukuru ariko ni ukwegerayo nyine ni ukuhegera ntarahagera mwembi mwahuriye muri filime mwahuriye muri filime mutari muziranye mbere yego wakiriye gute gukinana n'uyu muntu Komisiyoneri Cende njyewe nabyakiriye neza cyane ko nasanze ari umuhanga ni umuhanga cyane narabyishimiye cyane hanyuma wowe nanjye ni ukuvuga surumva nabijya inyuma ni ukuri burya ebana hari igihe uhura n'umuntu yenda mugakinana kumvamo rimwe na rimwe ari kukuvuna se gutya nawe ariko iyo twahuye ni ugukubita twanzika ebana turakubita nta bintu byinshi yaba ari jido akayintera ku buryo abantu bazavuga ati mbega jido yo mu bitabo bakangata umugore yarakurabye ivu nyibacende mu bintu mumaze gukina muri Makuta by'umwihariko abayireba bo ndabizi neza ko n'ubu ngo bari kureba episode nshya twanayipininze kugira ngo bahite bakandaho bagiye kureba uko bimeze niki wakuye muri donc reka tukite nka feedback abantu bareba Makuta yaba ibitekerezo biri online cyangwa abantu muganira ku ruhande wabonye ibyo uri gukina muri filime barabyakiriye gute ibyo ndi gukina muri filime Makuta na abantu bamaze kubikunda ni benshi cyane cyane ko Makuta buriye irimo message nziza kungu ku bantu bubatse so abantu barabikunze cyane harimo kuba twigisha abagore kutumva amabwire harimo byinshi n'ubushurashuzi n'utundi tuntu twinshi harimo n'ubuhehesi harimo ubujiji kuba umuntu yaza akakubwira amagambo akagukura amenya akagutwarira amafaranga harimo ibintu byinshi cyane bitandukanye cyane abakunzi banjye bifurije kujya bareba Makuta buri munsi kuko harimo message nziza kandi nyinshi zitandukanye komisiyone ukina uri umugabo ukina uri umusore bakakugira kayenda ya Maria akayemera ariko ugamije kugira ngo amafaranga avuye kwa Makuta ujye ubona uburyo yarya Maria abone make rimwe na rimwe ntayabone
uri wa mugabo ubufite ukuntu agenda abwira abantu amagambo akabajya mu matwi ariko agamije kubabyaza umusaruro bitandukanye no kutema ubuzima busanzwe abantu bakuzi cyangwa abo mwaganiriye bakire gute biriya bintu kina muri film abo dutoranye bo baba komisiyoneri tubavuga atari ko mwana kuri kutwikira akazi aturagira ngo abantu bazajya bavuga ngo dukomisiyona amazu abagore ibi urumva aho kwa abandi bantu basanzwe babikuramo inyigisho bakavuga ati wa mugana buriya ati hari igihe umuntu azaka kubwira ibintu na ukagenda utitaye kubanza ngo ubyicungire ubanze wumve ukuraho kuri ukirukanka na ukajya muri ibi ugasanga no dufaranga twakarengeye urugo udutakaje mu maticya kujyanye ngo ugiye gukurikirana ngo ugiye kuneka bese abantu baravuga ati kabisa mukomereza dukuramo inyigisho nyinshi muri kutwigisha se nibihe byose muri makuta uyu wakinnye ukayishimira cyane kurenza izindi niyi iriya sene nakinanye n'uyu ngo yakankubita jido iriya sene ni danje iriya ari muri gusanga kuko kare akantu nyine ko guhita nzamura noneho hari akagakurikira mpita nsubira kwa Samusure kwa makuta kwera ko ariho nari inturutse urumva hagenda mubwira ntibyihorere byihorere n'umugore yaranyisha ariko ntireba ankubise umunigo wa danje onda gahita mbwira ngo none se umuke ne haha ececekere ntindarutwitse nako kantu karanshimishije mpita mubwira agakoryo nsize nkoze hari n'ahandi muhamagara nawe nshaka kujya ngo mukureme amafaranga nkabanza kumuneka ku mugore adahari none nagerayo nkazajya mubwira ngo nyeneye ngo basi mama dede si mama dede ubwo namubwiraga ibihumbi bibiri nkamubwira murumuna wa simama dede aba ari inote y'igihumbi batari sisi aba ari tarani bavensa aba ari amafaranga 2020 vemire nyine urabyumva ubwo nyine mubyira mu marenga akaza kugera akambaza ati mbwira wisanzuye ako kantu nako karanshimishije cyane umunsi usaba kakuze nabwo byasekeje abantu benshi kuri Maria byari byanza bwira ubitubwira kakuze ko nawe ariko ibyo uri gusaba yabishobora ariko urumva none se umuntu arakohera ahantu wa mugani nta rugo yubatse kandi bya gutuma nawe biraho hafi ubugomba kumugata ari umunyamafutiko ya ntago abari ibintu abari nyine abari ukugira ngo twigishe abantu bakuremo isomo biriya bintu bibaho mu buzima bibaho ariko ntago nge ndi umunyamafuti akaraga sene mwembi muri kugarukaho na Cenderi bigeze bikubaho mu buzima busanzwe mbere yuko wenda winjira mu rushako umugore niga reka na no usanzwe nuko ntajya ngira n'amahane nyine ndi umuntu witonda wihorera mu mana nawe ubundi iriya jido ewa yarayintenda avuga ati n'abantu benshi barambazaga ati ariko uriya mugore ati buriya hari undi mugore wakandaho ariko nawe bakajya bamuhabya ko umugore wa makuta nawe afite sentire karate nanjye nazitegereje ariko bizabe byiza wenda nazitangire wenda zazitangiriye kuri nzajya ariko nawe uhita ukurikiraho nanjye buriya ariko ndamwiteguye agakoryo kubera ko banamutinya ubusanzwe yiyambariye nk'akimona agakubita w'agasentire ntwari banamubonye bavuga ati ibyo twumvaga ni ukuri bose bahabuka ibintu kina muri makuta niyo turi kugarukaho cyane cende byigeze bikubaho nko mu buzima nka sene Samusure yanditse ariwe makuta ukayikina byigeze bibaho oya ndumva nta kintu cyo mu buzima busanzwe bwakubaye ihore wakina muri filime harimo ibyambayeho ariko ntago ndi buze kubivuga njye urambwiraho agace gatoya ntabwo uri bubivuga ariko urambwiraho gatoya njyewe na ngayonga uratubwiraho gatoya ni nk'utuye ibintu wakinnye byigeze bikubaho mu buzima bwawe nyine ibintu byambayeho mu buzima bwanjye ni ukumva amabwire hanyuma ukagira reaction itari nziza kandi ari ibinyoma nta kuri kurimo wabikuyemo isomo rikomeye cyane nabikuyemo isomo ubu ntushobora kumbwira ikintu rwose ngo nkemere ikintu ntahagazeho
iyo ntago nshobora kukemera ngo ngire reaction imbi aho ngo nakore ko mu kanya hari byo nakubeshyura byemera ngayonga komisiyoneri komi nkubije yego ngayonga yose nayanje ndashaka ko ubaza ibibazo bibiri Cenderi ufuza kumubaza yaba iby'ubuzima bwe cyangwa muri filime icya mbere nari kumubaza iyo dukinanye abibona gute none yabivuze mbere y'igihe icya kabiri ubundi koko nk'umuntu uba uri kumwe na Simbikangwa ubona Simbikangwa kubereye kundenza cyangwa mbega ikibazo gikomeye mu buryo nyine kuko Simbikangwa asega yamufata nk'umusazi kandi ari igipindi nyine twamuteye asega yamufata nk'umusazi ubwo rero uwo musazi amundekeye ntago genda amenya niba Simbikangwa amfata nk'umusazi ari amakuru ye ntayo mfite afite aba yaziranyeho nawe nabo ariko jyewe nta makuru mfite ko amfata nk'umusazi kuri cyo nk'icyo cya mbere ubona wowe na komi mutamuberanye kurenza Simbikangwa mu bijyanye n'iki mu mikinire mu bijyanye n'ibyo komi yifuza ubwo se ntawe uri kubyumva ibyo wifuza ni ibiki komi mu mikinire cyangwa se kuba wabana nanjye muri filime bakakugira nk'umudamu wanjye oya rwose komi ibyo bintu ntabwo nabyifuza kuko rwashya komi ni manyanga cyane ntabwo nakwifuza kubona n'umugabo umeze nka komi ni manyanga muri filime muri makuta urimo rwose oya nakigumanira Simbikangwa wanjye wese ubundi ubugore umeze nka Cenderi wamwemera nge namwemera yenda yanaza akampindura ugasanga nayo manyanga baba bavuga arimo ako cyakoze byo ikitahinduka ni ukurya amafaranga y'ubuntu ako yenda icyo gukenera izindi gahunda nyene kubera ko waba uzifite zo wakwikaruma ubaza ikibazo cya kabiri Cenderi ari gukureba mfite ubwoba ko agiye kumbaza ibikaze oya nta kibazo gikaze buriya rero se Cenderi ubundi mu buzima busanzwe hari igihe wa mugani wawe buri munsi uko nkubona mba mbona uhorana ibyishimo utagira urakara utagira gute uyu munsi waba wavuye mu rugo hari umuntu mutonganye ko uyu munsi mbona nta kuraje nk'izisanzwe ya shano kuri ndi kuraje ndazifite rwose komi ubuse kukiri kubona ko nta kuraje mfite kuraje ndazifite ahubwo buramba narashatse kukanga cita kugira ngo atambaze ibintu bikakaye oya ngo ni wari gutera ubwoba ndi gutera ubwoba cita kuko iyo turi bukine twanabonanye gutya niyo twaba tutarajya mu byo kubanza kurebamo duhita muri script tubanza gukubitana akantu kamwe mu byo turi bukina tugahita twese duseka ate wandumva wagiyemo neza ati nanjye ndagafite ariko hano ndabona nta kuraje nk'izo dusanga none ko afite kuraje koko baza ikibazo komi gitandukanye n'ibyo akubajije okay komi ngenda ashaka kubaza ikibazo umuntu akugize umuyobozi w'umudugudu ni iki cya mbere wakora ku mudugudu w'iwanyu aho utuye kubera icyo muhitiyemo umudugudu komi mbona ari umuhanga cyane mbona n'umurenge yawe ushobora buriya rero ikintu cya mbere ni ukujya inama n'abo uyobora iyo uzanye umutwe uremereye ugashaka kubayobozi igitugu nyine uba ubaye umutegetsi icyo gihe ntabwo uba ukiri umuyobozi icya mbere ni kwa kujya inama mukunga ubumwe mukamenya igikenewe mukareba ikibura mu mudugudu mutuyemo kandi mukirinda ukagira inama abantu bo mu mudugudu wawe bakirinda ibintu by'amazimwe amatiku iki noneho mukagira yenda mugatora n'agakomite gatoya ikibazo kugira ngo kizajye kiza ku muyobozi kikabanza kuri ka gakomite gatoya kabo babyeyi cyabananira bakakubwira ati byatunaniye akira nkabona kubijyamo nibyo kabisa mubaza ikibazo cya kabiri ikibazo cya kabiri komi nkunda kumubona yishimye sinjya mubona arakaye komi ni igiki kintu mu buzima bwawe ubona gishobora kukubabaza kabisa kumva urababaye ni ikihe kintu
cyangwa se niki cyakubabaje mu buzima kumbura babaye cyane kwa kenshi nkunda kukubona wishimye ariko amaze no kukubona utishimye byarantunguye cyane nkomeza kubikubazaho impamvu waje utishimye urayimpisha ariko nge nayo bonye kutishimye kandi nabonye no muri comment barayivumbuye niki kiye kikubabaza kumakira kubaje cyane ubundi ngewe kubabara kubabara gupfa kubabara ntago biri hano hafi yenda bwa mbere bwunje kubabara cyane kundi nari narishyizemo ko numvaga mu rugo iwacu nta muntu wazapfa mbere yanjye nazapfa kugira ntazabona ko harundi wapfuye noneho ahubwo haheraho haheraho mama wanjye nyine handari we twanakundanaga cyane ubwo rero icyo kintu nicyo kintu cyambabaje cyane mu buzima kirambabaza ubwo ikindi kintu cyambabaza kere ku muntu wantuka kubabyeye naho ku gutya bya combrage byo nta kibazo ariko hari igihe umuntu agutuka ukabona ko agututse abishaka aho ubundakaje impamvu yendo ambashije ati ubushize naje narakaye pe singiye kukubeshya nari maze iminsi nk'itatu numva muri njyewe ntameze neza ako nkishyiramo ko ntanarwaye noneho birya kugenekeye bite kugira ngo umvuta ameze neza mu buzima nyine bijya bibaho ukumva umaze umunsi wa mbere ukingenga ugashushanya kugira ngo urebe umunsi wa kabiri bikarenda rero bigera igihe cyo gukena n'ubundi yenda utari muri modu neza ariko umuri iyo minsi nari maze iminsi numva ntameze neza nyuma twaje no kujya ku ruhande mubwira ko nari indwaye ari uko nishyiraga makanya bugabo kandi byari byanze byari byanze ariko nkuko byagiye niba ari nzajye niba ari Cenderi uwo ngo Makuta akunda ninde muri agatu nyene Makuta se bose n'ubundi ko abakunda Makuta bose arabakunda ariko nzajye no Cenderi wabakunda bose akuyemo akuyemo njyewe henda nanjye arankunda nuko atashatse kubikubwira ntabwo ari ngombwa ko abikubwira ariko mana ahubwo bari bambwiye yuko nzajye nafashe nzajye yari yambese yuko adakundana n'umugabo wanjye simbikango mufata muryamyeho gutya mu bituze ndamuniga nawe namuhaye umuniko ubone njye mba niga uri kubaniga cende mu buzima busanzwe utari ubwo muri filime nicyo kintu gishobora gutuma uca inyuma umugabo wawe gishobora gutuma muca inyuma rwose ntacyo ntabwo bishoboka ntabwo namuca inyuma keretse adahwe ntabwo bishoboka oya mugabo ahari ahari ariho rwose ari muzima rwose ntabwo namuca inyuma ntabwo bishoboka reka mbaze ngayo nganawe ngayo cyangwa se reka nivugire komi mu buzima busanzwe utari ubwo muri filime iki kintu gishobora gutuma wumva byanze ugacina uyu mugore wawe kereka nzi ko kereka atari aho hafi ashobora nko kugenda yenda tuvuge akimarira nk'amezi nk'umunani yibera aho hanze dore ko abantu bose basigaye bavuga ngo bagiye hanze ugasanga oya hanze ya Kigali ni hafi hanze ya Kigali ndi kuvuga mu bindi bihugu bya kure umugore amaze umezi umunani atari mu rugo ntabwo kwihangana wabishoboye ubwo ahubwo yaba yaranahuka ntuze yaba yaragiye ubwo yaba yarahuka nyinyine se ko abagabo mwebwe mumara yo mezi yose mudahari tukabategereza ariko usibye ko nyine nanjye wambajije nyine ikintu yenda cyantungura hari igihe rero watungurwa n'umushyitsi hari igihe watungurwa n'umushyitsi ugashuduka yenda uricitse bibaho nawe byakubaho uri umuntu mukuru urambabaje mu buzima usibye ko nyine ntago byabaho ubundi ntago byabaho nuko nikomi ndetse na Cenderi muri filime Makuta bakoze cyane kuri iki kiganiro mbere ko tugana ku musozo reka buri wese muhe umwanya agira ikintu abwira abantu badukurikiye duhere kuri Cenderi igira ikintu abwira abantu bari kukureba none ahangaha nawe ngisigaye afite n'abafana ikintu cya mbere mbwiye abakunzi banjye bo muri Makuta kuki na filime Makuta ndabashimira cyane kuko turahari ku bwanyu mudahari ntitwahaba niyo mpamvu ngiye mbashimiye cyane umusanzu wanyu ni uw'ingirakamaro kuri twebwe
tuzakomeza tubagezaho ibyiza byinshi. Ndabakunda cyane kandi nange nzi ko munkunda. Ndumva ari ibyo nibyo nabwira abakunzi banjye bankurikiye. Kandi nkanashimira Cita ndagushimiye cyane. Urakoze cyane. Reka duhe umwanya komi. Nkubije. Yes. Giri ikintu ubwira umuntu ari kukureba nkubije. Ikintu cya mbere turashimira abantu badukurikirana umunsi ku munsi. Turashimira ko bataduca intege ahubwo badutera kuraje, duha morale kabisa kugira ngo turebe ko twakwigisha abantu. Buriya dufatiye runini abantu benshi kubera ko hari abahita bakuramo inyigisho pe. Noneho ikindi nkanashimira umuntu bita Makuta, kuko Makuta ajya kwandika ikintu yatekereje ko kifite akenshi ashobora kuba afite aho yakibonye cyangwa se aho yacyumvishe. Noneho kugira ngo icyo kintu kitazongera kuba, nacyo akagituramo kugira tuzagikoreho ba bantu babone ko iyo nyigisho yari ikenewe. Nawe ndamushimira cyane, ubundi nkashimira nawe Cita kuba wadutekerejeho nk'umuvandimwe ukaduhamagara ngo tuze ariko urabizi ko ko ngiye mfite ikibazo cyo kubaza Cita niba byemewe. Nta kibazo, waragikubye komisiyoneri. Oya, nta kibazo kindi rwose. Ndanamushimira Makuta nyine ko nigeze kugenda njya hanze za Uganda iyo ngiyo ngo ndi mu butembere nzi ko nzagaruka abantu bankunze, ahubwo ngiye ngaruka naribagiranye. Ariko kubera ko aba yarantekerejeho azi ko yenda ibyo bintu mbifiteho kanosiyo, nicyo kintu mba nkimushimira cyane. Urumva ko ni grand frère mu bintu byose pe. Guma Cende, wari ugiye kumbaza ikibazo? Kimbaze nta kibazo. Ndakubaza bibiri Cita, ndabizi kimwe. Komewe ntacyo mu wenda guha ikibazo kibi. Cita, jyewe mu minsi mike nkumenyemo nakunze kubona nawe utari umuntu ukunda kurakara. Ujya urakara? Ntabwo bishoboka. Uhora wishimye cyane? Wow, ni byiza. Kutambajije impamvu kuki usohora wishimye, kuki utajya urakara? Ntajya ujya uhura nabyo bikubabaza? Kubera Imana. Ntabwo ujya ubabara? Mbabara gato cyane bikarangira, ku buryo wowe igihe tumaze kubonana ni gike cyane ku buryo udashobora kumbona narakaye. Okay. Nta nubwo kurakara se ni byiza. Ubuse komisiyoneri ko atagera abantu b'abakristo ntagomba. Niyo tugize ako kabazo, wenda Samusure murasengana. Niyo tugize ako kabazo k'uburakari pe urenga hariya kagushizemo, ahubwo ngiye dushobora no guhura nkakubwira nebana biriya kanyuze wowe ndabikikubabaje ukabimarana imyaka n'imyaniko, ariko njyewe ukuntu niberaho nuko bihita birangiriraho. Wowe rero ndumva nawe ndabashimire, mwakoze cyane kombi na Cende, mwakoze cyane namwe, mwakoze Cita Magic.